Okay guys, reba iyi video hanyuma duhure muri comment umbwire umuntu muri Nsabi na Fani Rwanda abantu bayoboye abandi muri comedy tubiganireho muri comment. Reba iyi video. Reka wenda bikukubaza urakumva kumbe mibiki. Wenda hari sibyo wenda uyu ariko oya waruzi umunyakinyoma ibyahanishwe ndabizi cyane kabisa ndabizi kandi wangegera urukutubesha ngo warakenye ibi bintu byose urukwirundaguzaho ibi bintu bitungaga umukene ariko sinsabi ko gusizanga urugupfuka wambwaho tugusiganga tukugiriye mu urugo rwacu turota tuje gushaka iyo tuba umibero zare ducanze natwe rwacu ntago tuzi ibyo turi ariko wowe wayicuricana no guhamagara abantu ngo baze musangire neza Imana yakugiriye musangire n'abafashiki wogapfa dutungwa n'imishibo mu gishanga turi gushaka injumbura n'ibifeni ariko sije natunzwe ndabara kuzina ry'Imana wifata urya umucarisha gumuhondo niko mu baswahili reba koko ariko Nsabi kwizira dore ndi imbere y'Imana niba ntamaze imyaka 30 mu nda y'urufi jewe rusiye ndagamanitse wasubirayo bawitonda. Okay, niba munyifurije gusubira kuba mu nda y'urufi je nta kibazo nanagenda, ariko ibi bintu mumaze ibi umuhabaga hari buratsesi gaho ndebe kimaraga iki uzi ko umuti kubaga mu no kuguraga 60,000 fast kwakira karaso kawe vanga ugende iminsi zo kubungubu zarangiye urabyemeza urabyanze nsubira mu nda y'urufi apakira karaso ke avanga agende none sindaje hehe koko Nsabi natagenda genda habyo gupakiramo genda narindije none ariko bikoko kariweho mwana kandi uburira gutera imbere bikokorera umwana mwiza bikokorera umutagatifu mu minsi ziri imbere uzavamo n'umumarayika uzamuko utegeje nzaguhita icyo uzamukuje mu ijuru sibyo ubaka kanya urukunde ukabona ibintu bari kunkorera nibyo vuga ngo nibyo byose nibyo nibyanje sihe none si nibyo nibyanje. Okay guys, rero uyu ni Nsabi umaze kureba ngaha nyuma reba na Fani Rwanda utubwire abantu muri comment ubonye barenza abandi hanyuma unibuke gukora subscribe komeza na video kamera yego kama ya minsi myinshi ni fresh na ariko mahuri warabuze ntago kubura none se ko wabuze cyane umubona garabura n'abantu bakarose uzanye n'inkokora mu maso ariko yabaye menshi uguze ko mbona amenyo yabaye 90 sha uri kuryudisha abatoreka ari ubukene ko kubura amafaranga nari mufite ariko n'amakurano hirya harakazi bari gutanga ndabura se njyewe uriya munsi waranantunguye umuntu muri mu nama akubise umusuzi urutu w'ibuni aya uriya munsi ntuzabeke ngo ari ibijumba byinshi oya jyanda ijya ubeshya abakiyasha wagize ngo nyobowe yuko waje utoze bakagusora bakagutuma umubyeyi umuntu w'umugabo wagicucu ngaho none amabyi yanjye none no kuvuga akanya namaze narindi kwituma ibuye. Okay guys, nizere ko rero wamaze kureba iyi video hanyuma jya muri comment umbwire ari Nsabi ari na Fani Rwanda abantu ubonye barenza abandi ntiwite ngo bamwe ni icyamamare ngo abandi si icyamamare wowe ureba kuri talent yizi video umaze kureba hanyuma tuganire kubikurikiraho umbwire hanyuma tubara amajwi turebe abantu bafite talent ishikamye. Shaho ndabakunda ngiye muri kubona nitwa Ice Boy nyawe duhure muri comment.